Mushimye ubwo aka kanya ndagira ngo mbamenyeshe ko yahinduye icyicaro. Iwacu iyo umukwe yashimye, yakuhize igashima, ahabwa icyicaro cyiza, akicara mu twicaro, baba bakumva uko Yesu agira neza, sibyo? Reka ngusabe gutambuka. Mbere na mbere nabanza uhindukire urebe muri izo ngaragu zose niba ari ingaragu, niba atari ingaragu se turamenya izo arizo, ariko urarebamo uwo twita parrain wapanze imipango n'ipanguke, uwo mwasangiye akabisi n'agahiye, maze uramutunga ikiganza kwegere. Ndaza kubasaba kwicira kuri uru ruhande, muzenguruke hariya hejuru hafi na Nyagasani, bariho mwiyicarire. Muri imfura cyane. Ubwo tugiye guhanga amaso bagiye gutunga agatoki, n'aba ari uwo nguwo aratambukira kwishima. Bati niwe wapanze imipangu. Reka dushimire parrain wapanze iyi mipangu. Tambuka parrain, tambuka umufate, mubwire uti umuhungu mwiza, dukomeze twigendere. Maze wa mudiyakoni mwiza uzi gusenga Imana nanyegere hano gatoya. Uri imfura cyane, nanjye mperutse kuva mu cyiciro nk'iki ngiki, niyo mpamvu nabasha guhagarara hano ngo nivange n'ingaragu. Yes. Uranyemerera ucutse. Babyeyi beza, aba basore bakinanaga n'umusore mwiza akaba ari umukwe wacu uyu munsi. Narebye bose ndasuzuma nsanga baracyari ingaragu, niyo mpamvu ngiye gusa mwinginzi w'umuryango kugira ngo basengere nabo icyumweru nk'iki ngiki, undi munsi nk'uyu nguyu tuzatarama aha ngaha tubataramiye. Murusheho kumusabira shimwe. Akomeza gutegura uruhimbi nk'ibisanzwe uko umuco wacu bigena. Bati iwacu ntihajya habura amata, amata iwacu ahora ku ruhimbi. Ategura uruhimbi byiza bya gitore. Maze kandi nze gusaba abari kuri porotokole kuza kuba hafi kugira ngo ababyeyi bataza kurwara impagarara mu maguru, baze kubavuna ihobe kugira ngo baze kubereka ibyimbo byiza bibereye imfura. Utwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahinda, mbe mutoni. Abari kuri porotokole mumbe hafi. Mbe mutoni wacu, mbe mico myiza sibi. Ababyeyi beza bari kuri porotokole mutambuke. Yeri mumumburi. Marine, ndagira ngo ngusabe kuza kongera kumumanura akaza hano, mururuke gahoro gahoro agaruke muri iyi mbuga hagati. Karumunaka we n'abasaza. Ababyeyi beza, mu cyubahiro bagomba, ndagira ngo mukurikire abari kuri porotokole babereke ibyimbo byiza, mwicara muce akabogi, mukurikire nga hariya kugira ngo bize kurushaho kugenda neza. Mbe n'abato. Reka nsabe tantine kuza kongera gusubira mu biganza bya musaza wabo. Bazize iki? Bene ya nshuti yawe dore. Mutere agatambwe musubije akambere, musubire inyuma gakeya. Nabaza nyina titati narihe, azamubwira iki? Kandi nsabe n'abari kuri porotokole kugira ngo nawe ari abatantine.